mu majyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Musanze mu cyahoze ari prefegitura ya Ruhengeri. Wowe uduteze amatwi mu kiganiro dusangira ijambo, ndakwibutsa ko icyiciro gisubijwe mu buzima busanzwe ari icya 67, kigizwe n'abantu basaga 700 ariko abari abarwanyi basaga 400, abo ofisiye bo barasaga 35. Mu cyumweru dusoza tariki ya 24 z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka, nibwo komisiyo ishinzwe gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare yabasezereye bari bahamaze imyaka irenga ibiri. Ndabanza mbumvishe icyo Madamu Valerie Nyirahabineza ushinzwe komisiyo isubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare avuga. Aha arasaba impande zombi. Icya mbere, ndakangurira abaturage bagenzi banjye kwitegura kandi bakakirana urugwiro aba bantu bavuye hano. Ntibabaha akato, ntibabikange, ahubwo babinjize muri gahunda zose za Leta kandi bafatanye kubaka igihugu. Nanone kandi ariko ndakangurira abayobozi bagenzi banjye cyane cyane abo mu nzego z'ibanze gufasha gusubiza mu buzima busanzwe aba bantu bagiye gusezererwa. Kubera ko gusubizwa mu buzima busanzwe cyangwa reintegration ikorerwa hariya mu giturage iwacu aho dukomoka, rero inzego z'ibanze zisabwe kubakira zikabafasha zikabashyira muri gahunda zose za Leta kuko ari abaturage nk'abandi basanze. Message ya kabiri ariko ndayiha aba bagiye gusezererwa uyu munsi, nkuko twabyumvikanyeho hano mu mahugurwa babonye, turabasaba kugaragaza ko bahindutse kandi koko bakagenda muri komunote, ahubwo bagakora ku bijyanye n'imibanire myiza na bagenzi babo, imibanire myiza muri sosiyete bagiyemo, ntihakagire ikibazo na kimwe kizabaturukaho. Ndabakangurira kandi kugenda bakajya mu bikorwa biteza imbere igihugu, bakareka imyumvire mibi kandi bakagaragaza ko igihe cyose bamaze hano babonye umwanya wo kugira ibindi bitekerezo bizima. Icya nyuma ari nacyo cy'ingenzi mbakanguriraho, ndabakangurira kugira ngo badufashe kubwira abasigaye mu mashyamba bagenzi babo ngo nibatahe mu Rwanda n'amahoro. Madamu Nyirahabineza avuga ko mu gusubiza mu buzima busanzwe abari abarwanyi mu mitwe itandukanye irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda, byabaye ngombwa ko hari abasigari mu tobo biganjemo abanyamahanga. Muri abo banyamahanga rero birumvikana ko bo bavuze ko bashaka gusubira iwabo byanze bikunze. Kugeza uyu munsi turasigarana hano mu kigo cya Mutobo abanyamahanga 15. 15 harimo Abagande 10, harimo Umurundi umwe n'abandi 5 kugeza ubu. Mbese bagenda bavuga bati turabaha turabaha, ariko kubera ko bavuga ko baturuka mu bihugu duhanye imbibi, ni ngombwa yuko bo bazatangwa binyuze mu nzira y'ububanyi n'amahanga. Ntabwo komisiyo ifite izo nshingano, ahubwo natwe twitabaza izindi nzego dukorana kugira ngo bazatangwe mu bijyanye mbese muri banyuze mu nzira y'ububanyi n'amahanga. Hari abandi ariko turi busigarane hano batari abanyamahanga, ahubwo ni Abanyarwanda, abana babereye imfubyi muri Kongo, ababyeyi bagapfirayo, turasigarana abana 7. 5 muri bo ni Abanyarwanda bavutse muri 2003, 2 muri bo nabo ni Abanyarwanda ariko bafite ibibazo byo mu mutwe nk'ibicuri cyangwa se izindi ndwara. Abo rero kubera ko batazi iyo bajya, nyuma nitumara gusezerera aba bagiye uyu munsi turakora icyo bita family tracing, gushakisha imiryango ishobora kubafata cyangwa ishobora kubibazi. Ariko nibidashoboka, komisiyo n'ubundi ifite navuga n'ubunararibonye bwiza na experience nziza yuko iyo umwana atarabona iwabo ababaye hano, n'ikimenyimenyi hariho nanjye nasanze hano atarageza imyaka 18, yavukiye muri Kongo, ntazi nyina aho bari, basigaye muri Kongo cyangwa se barapfuye, ariko kuva icyo gihe ari hano, ku buryo ahubwo komisiyo yamushyize no mu ishuri. Hambere hayatsindiye amashuri makuru, komisiyo niwe mubyeyi we iri kumwishyurira. Bityo rero nageza ku myaka 18, komisiyo izamuha icyo twita impamba, hanyuma ajye gutura aho ashaka hano mu gihugu cyacu nk'uko itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda na nyakubahwa Perezida wa Repubulika babyemerera Abanyarwanda.
Radio Ijwi rya Amerika yanagiranye ikiganiro n'abahoze ari abarwanyi mu mitwe yitwaje intwaro. Bwana Jean de Dieu Sebahutu ari kumwe na Omari. Omari nawe mwise Sebahutu. Ariko Sebahutu wanyawe duhereyeho yahoze ari komiseri mu ishyaka CNRD ubwiyunge. Ya baba birarenze twahindutse nk'abana b'abana bishima bakarenga ahubwo twabonaga abana bishima bakarira nuko twebwe hari kuzamo akabukuru umunezero dufite ni mwinshi ni mwinshi uko imyaka 28 ni myinshi ku muntu gukurira mwa birabihe imyaka 28 utazi igihugu cyako kimeze uri ahantu habi hashoboka habi gose tukibona noneho tukigezemo kandi no tukakigeramo mu buryo tutari duteguye ahubwo twari tukiri muri ya gahunda nyiri nagamije gukomeza kugihungabanya nyamara tugasanga ari amahoro kugeza ubu twibonera mu byukuri tubura uko tubivuga uko ni umunezero mwinshi cyane ko tugitangira kuhagera twamaze iminsi nk'ameza abiri tugifite muri twe dusa nabumva ko tudashobora kumererwa neza na komiseri washobora kunoshera kuba kuri Radio Ijwi rya Amerika uburyo wigishaga abantu mu mashyamba ukabihuza n'amasomo uvanye hano mu myaka ibiri rwose uruhare rwanjye narabigize mu gukangurira abaturage kugira ngo bakomeze kuguma iriya hanze mbese kumva ko hari gahunda dufite nzima noneho bakabyumva birumvikana kuko byari bifite uko bitegurwa n'ababiryoshyaga bakatwereka ko leta y'u Rwanda ihari ari mbi noneho areba uko amateka yagiye amera nk'uko twayahuguriwe mu hano kuko nubwo undeba ukonga nuko hari ibyo nari ntazi nanjye rwose ariko amateka ndaboneye aha yarantangaje cyane kuko byanteye gusa no kwicuza kurenze aho hari ibyagiye biba ntitubimenye noneho ubu nkaba nshobora guhamya ko mu by'ukuri habaye ubuyobozi bubi ubwo rero uko twari iriya twari tukiri muri gahunda y'ubwo buyobozi kuko twahunganye nabo twabaye nk'aho ari leta yimutse ari ya leta nyine yabara bakomeje kugira ibikorwa bibi birumvikana badushyira mu uwo mwuka utugumamo ubwo rero amahirwe twageze tukabura tuvuyeyo tukagera mu gihugu tugasanga hari ubudasa rwose tugasanga ari hari ikinyuranyo gikomeye cyane navuga nti ahubwo ni amahirwe akomeye kuri twe kuko nshobora kuba ndi kubivuga gutya ariko bakabyumva nk'uko dukunda kumva amaradiyo twarayumvaga rwose nshimishwe no kuba mbonanye namwe twarabumvaga uko muvuga tukabumva ibyiza by'u Rwanda ariko nta gaciro twabihaga amahirwe rero ni ya mbere tugize ni ukuba tuhibereye tukibonera uko abayobozi bameze tukibonera uko igihugu cyubatswe nkanjye wavuye aha nari umukozi wa leta nkaba noneho nibonera uko cyahindutse noneho ngagerekaho na ya mateka uko yagenze ubu birandenga ku buryo bw'ubusobanuro birandenga ikibazo cy'amatsiko nagiye mbaza na bagenzi bawe warutuye nari ntuye ubu ni mu karere ka Rubavu ariko noneho cyari komine ya Rwerere urahibuka neza urahabona ndahabona kuri ya shusho ya kera nyine muri cyagiye cyacu ubu niwe ndi kuhareba mu ibyo bihe ukurikije se impinduka mu myaka 28 ko atari nkeya ubu wakurekura wenyine akavuga ati tahasagaho tutahi wawe byashoboka ariko bigenze ubwo bashiraho n'uwaje agerageza kunyobora yabona ndi kuyoba akanyura kuko nagendera kuri cya gishushanyo kindimo cyaho narinze akayira aho narinze akabarabara uko narinze icyo gihe niko ndi kuhabona ariko biragaragara ko byahindutse ikibazo cyo kujya gutangira ubuzima bundi bushya muvuye mu mashyamba mujya gutangira ubuzima bundi bushya cyo kimeze gite ubuzima bushya rero ntacyo na kivugaho cyane kuko murabona uko tumeze uku ibintu byateye imbere cyane gusa igisubizo nabona nuko nkurikije uko iyi leta ndi kuyibona kandi koko ukuri kuragaragara nuko nizeye ko tutazabaho nabi hari icyo babasezeranije nk'agahamba ko kujya gutangira ubuzima bundi bushya kariho kuri gahunda isanzwe y'iyi komisiyo uko leta yabigennye kariho koko nkatwe nk'uko nabikubwiye twe turi abasivile urwego narimo narukubwiye ariko abo basivili nabo ubwabo hari icyo babageneye kugira ngo batangirireho kandi ndahamya ko nkurikije uko
twumva uko abandi bateye imbere hari nabaje imbere yacu baje kutureba ubwabo bameze neza kandi tukaba twizeye kore tutazadutera nico kizere turagifite ufite abana mwari kumwe mu mashyamba mwatahukanye mukagera mu Rwanda ndetse n'umugore abana babiri ndabafite bari hano nabo hari usanzwe hano mu gihugu hari nundi twari twara janye mu mashyamba ariko we aza gutaha adusigaye ngo natahanye n'umufasha wanje n'umugore amasomo afatiye hano nawe yayafasha yayafatiye nyarushishi hari kindi wongera ku kiganiro tugiranye bo ikiganiro tugiranye cyo nongeraho nuko nejejwe cyane n'uyu munsi uyu munsi wo kugira ngo badusozereze aya masomo tumazemo imyaka ibiri irenga kuko twatangiye dusa naho tutazi rwose turi mu mwijima ariko twagiye dukingurirwa umuco waratumurikiye rwose icyo nakongeraho nuko nashima iyi leta yacu leta y'u Rwanda ubu Rwanda n'u Rwanda ntabwo ari u Rwanda rwo hambere nkuko twari turuzi ubwo ngashima cyane byimazeho nyakuba perezida wa Repubulika wacu Kagame Paul politike ye ofete politike iratangaje iratangaje sinagwishira tangaje aho ufata umuntu kamufata akurwanya ukamubwira uti humura humura kandi akabibona humura kandi agakora ku buryo ugwa neza ukabona ukuri ugatekana politiki irarenze nyakuba umunyamakuru irarenze n'ukuri koko ndiye jambo bwana Jean-Marie Vianney gatabaza ministre w'ubutegetsi avuzemo ngo mushishikarize abandi gutahuka biriya bintu bwabyo birashoboka muzabikora mute niba bishoboka ijambo rya nyakuba ministre avuze gushishikariza bari abakiro mashamba gutahuka nge nsanzwe nambikora nguko bana bivuze igihe tumaze hano ntigisanzwe ntabwo ari cyo giha batubanjirije bamaraga ubwo rero cyo tugiye gushiraho nuko nabo ubwabo bari kumva tugiye guhagurukira kora ngo tubere kukuri mu gutinda hano tubereke inyungu twabikuyemo noneho kuko bo bavuga bati no ntibyumvikana ahubwo ndetse bakagira nibyo badukorera bavuga ngo turafunze dufashwe nabi bamwe bakavuga ngo ntituriho ariko ndumva ubu ngubu noneho tubonye uburyo bwo kubabwiza ukuri kandi ndahamya ko hari abazabyumva ndagushimye murakoze cyane rikiwe nuko ndanezerewe cyane imana ibahe umugisha utangiye neza rero bundi bushya buzima busanzwe antuka nuko ariko turizera ko tuzatu izatuba hafi ndumva ndabyizeye rwose ni no munezero mwinshi cyane rikiwe Simon bagire rwose nuko nuko nitwa Mihigo Omar ntabwo afite kubera ko ndaje nsinda nakoze nahunze ntambara ntabwo nahinze ubicanye nyahunze ntambara ntabwo nishe ntabwo nagiriye nabi ndakubona uri agasaza nakwita rukukuri nubwo udafite akabando ariko mugiye mu buzima busanzwe aho ubuzima busanzwe uri bubwibone mbo mu buryo bworoshye bimeze bite bizangura kubera ko nshaje bizangura kubera ko nshaje sinzi ntabwo ndi umusore ntabwo sinza niba nzahinga sinzi uko nzabigenza ese imyaka yawe urayibuka mze ndayibuka mfite 73 ntegereje kugera imbere aho nzagera ubwo nzabona kubura icyo nkora nabangana ntabwo navuga ngo nzakurikije ngo nzakurikije nzabibona kuri tele hanze y'iki kigo cya Mutobo ugiye mu buzima busanzwe ikintu kumbuye cya mbere mu Rwanda ubu ni iki muze byose twabibonaga uretse mu byo dusanzwe duhinga hano byose twabibonaga hari ko twarahingaga tugasarura umuryango urawo ufite uri busange bimeze bite ndawo ufite nta kibazo narabamenyesheje kandi ko tuzataha ejo narabamenyesheje tubifurije rero gutangira neza muri gushya busange murakoze cyane
muracyateze amatwi ikiganiro dusangira ijambo murumva RK bagira ubusa turi ku ngingo yo gusubiza mu buzima busanzwe abahoze ari abarwanyi mu mitwe itandukanye irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda. Colonel Joseph Gatabazi yavuze mu izina ry'abari abarwanyi bahagarariye abandi aratangira avuga uko bakiriwe ku butaka bw'u Rwanda. Uyu munsi n'ibyishimo byinshi kuri twe kuko twongeye kuba abanyarwanda buzuye mu gihe kirekire twari tumaze duteza umutekano muke haba ku gihugu cy'u Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari. Uyu munsi turashima cyane ubuyobozi bw'igihugu cyacu cyatwakiriye bagaca inkoni zamba by'umwihariko nyakubahwa Perezida wa Repubulika ntitugire icyo tumuburana twaje. Twaje mu buryo bugoye tugera hano benshi muri twe barashaje kubera ubuzima bukarishye ku buryo umuntu wageze hano batwakira ashobora kuba yagarutse bamwe akababura kubera ku buryo igihe cyatwakiriye abantu benshi babaye ibibonge ubusaza bushiraho. Iyi minsi rero tumaze hano ntabwo ari iminsi yatubereye imfabusa, ni iminsi twungutsemo byinshi. Nk'uko bakunze kubivuga iyo umwana avutse bateganya iminsi igihumbi yo kumufata neza, natwe turi mu minsi 180 na ubuyobozi bwa RDRC bunyujijwemo ibikorwa byiza by'igihugu bwadufashe neza uko tutabitekerezaga, dore ko benshi twari dufite n'ubwoba ariko impumpu ndakeka ko benshi zimaze gushira bitewe n'uburyo twakiriwe n'uburyo twafashwe. Ntitwafashwe neza ku mubiri gusa, ahubwo twafashwe neza no ku bwonko kugira ngo tutagwingira. Ntitwagwingiye, baturinze kugwingira ku mubiri, baturinda no kugwingira ku bwonko. Twize uburere mboneragihugu, amasomo anyuranye, amateka y'u Rwanda, ku buryo ibyo twibwiraga ko byari ukuri, ahubwo twasanze twari twarayobye. Tukaba dushimira ubuyobozi bw'igihugu na guverinoma y'ubumwe yagennye ziriya nyigisho kugira ngo koko umunyarwanda utahutse amaze igihe kirekire atari mu gihugu, dore ko bamwe twari tumaze imyaka irenga 20 na twahunze nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, abandi wenda bari baje vuba, ariko inyigisho twahawe n'impamba twahawe iratwemerera kubara neza n'abanyarwanda tuzasanga mu gihugu tukimakaza ubumwe n'ubwiyunge. Colonel Gatabazi biboneka ko ageze mu zabukuru kuri we uwamusubiza mu gisirikare yabamushimiye hatabasha kwishima, ariko nyine arashaje avuga ko inyigisho bahawe zizabafasha mu kwiyubaka no kubaka abandi mu buzima busanzwe. Twahawe n'inyigisho zituma twinjira mu murimo no ku isoko ry'umurimo. Ubu twese uko turi hano harimo rwiyemezamirimo bitewe n'ubwenge bw'umuntu, harimo abashaka gukoresha amaboko bakibeshaho ndetse bagateza n'imbere igihugu kuko twize byinshi. Nuko ku munsi wa seremoni nk'uyu wari umunsi mugufiya, buri trade yabereka aho igiye inyura kuko dusubiza ikigo cyacu twarerewemo iyi minsi yose gisa neza, haba ku isuku, haba ku bikoresho byo twabifashe, abasuderi ntibaryamaga nta rugi rwaga cyangwa idirishya, amashanyarazi yaburaga twinjiraga muri za plafon n'ibindi n'ibindi. Murareba hirya no hino imyaka idukikije nuko ari uko twatojwe umurimo. Nyuma yaha rero tugiye kwinjira mu buzima busanzwe, tugiye gushyira mu bikorwa ibyo twabonye. Nkaba mbizeza ko uzahabwa akazi uretse gasambi katanurwa kuko abana baba ari ugutatu, hari umwana wibwirizwa, hari ubwirwa kumva ndetse na gasambi katanurwa kuko ntibabura mu bana, nuko abantu bateye. Abandi twiyemeje kuzateza igihugu imbere ndetse tukaba indashyikirwa. Shambari tazagukenya
Kaporari wishiyo suruda nawe wiheshiyo dore wararwanye shahuratsengo wagotenze ntaho yagi ahora gosa waguta kwituze nuza kungufu muzabonana kubona abane namayira senya iyirya ino mwiyisheyo iyo mu mahanga mwishiyo iyo mu buraya mwishiyo amerika yose mwishiyo aziya yose mwishiyo bahora babasaba gutaha kwituze ni muza kongo kumuzabonana twegera umusozo w'ikiganiro cyacu dusangira ijambo bwana Jean Marie Vianney Gatabazi ministre w'ubutegetsi bw'igihugu we nawe yahaye ubutumwa abasezererwa mu ngabo n'abantu batahutse ku ngufu kuri mwebwe musezerewe uyu munsi mushoje icyambere no kubashimira mwebwe muri hano mwahoze mitwe yitwaje intwaro nuko byasobanuwe iki cyiciro n'icyiciro kidasanzwe cy'abantu baje batarabishakaga ariko bikaba ngombwa ko dufatanya na FARDC MONUSCO izindi nzego kugira ngo batahe barashyizwe ahantu hamwe be barataha bagezwa hano bariga barigishwa kandi uko umunsi ugenda utambuka bagenda bumva ubwiza bwo kuba mu gihugu cyabo rero mwebwe mwakurikiranye ibikorwa hano mwahuguyemo turabasaba icya mbere ni gukoresha neza impamba mutahanye ibyo nahawe byose ni amahirwe yo kubafasha kugira ngo mbere na mbere mwinjire muri gahunda yo kubaka ubumwe bw'abanyarwanda ndi munyarwanda twarayiganiriye ahangaha twabonye icyiza cyo kubaho nk'abanyarwanda icyiza cyo gufatanya nk'abanyarwanda icyiza cyo kumva ko dufite isano muzi magara ntusigaye ari bw'ubunyarwanda ari nabyo by'ibanze bidufasha kubaka ibindi byose bishoboka rero mugomba gukomeza guharanira imibanire myiza haba mwebwe n'imiryango musanze ndetse n'abanyarwanda bayo muzamuturanye muri rusange icya kabiri ni ukubasaba kuba abakozi b'intangarugero nibyo mwahaguriwemo hari abatayeri bazajya gukora imyenda mu rwanda twakiriye caguwa ni ukuvuga ngo imyenda muzamukora izaba igurwa ku isoko haba gutunganya y'abantu basanzwe bafite haba gukora imishyashya isoko rirahari muzinjira muri Made in Rwanda mufatanye n'abanyarwanda bamaze kubisobanukirwa cyane nawe mukore abasuderi u Rwanda ruri kubakwa umunsi ku munsi murabona uko mwubatse hariya neza buri umwe mugiye muzasanga abantu bafite imishinga turashishikariza abikorera abacuruzi abubaka abarwiyemezamirimo bafite amasoko ya leta n'abandi kubaha akazi ngira ngo kandi twabiganiriye n'abayobozi b'uturere tubasaba yuko bagomba kubafasha kwinjira mu mirimo ihari muzamusanga nk'abubatsi abasuderi n'abakadeshi muzatangira mufatanye n'abandi mu magaraje ndetse abatunganya imisatsi bayitunganyiriza iwanyu mu cyaro bayitunganyiriza ku isantere y'ubucuruzi iwanyu bayitunganyiriza mu mijyi inyuranye bwana Gatabazi yabaye ubutumwa busa n'ubwihariye kuri buri umwe hari imirimo yindi yo kwihangira imirimo hari kujya mu makoperative muzasanga hari ibimina n'ibindi bifasha abantu kugira ngo bakore imishinga bazamure igishoro cyabo bazamure amafaranga binjiza muzabyinjiremo ngira ngo nk'uko twabiganiriye igihe twabasuraga yari ikiganiro
imuna tahutse muri ubuzima nari maze imyaka myinshi ugeze wanyu icyambere tambivuga gutyo nuko abana beza abana beza ntabwo muri abana bato nuko abana beza nshaka kuvuga ko icyambere ni ukwitonda guca bugufi ukabana n'abantu usanze ntabwo utaha ugere mu rugo usanga umugore wawe yaratashye muri 1996 azi imyaka 24 ari mu Rwanda ushobora kugira gutya ugasanga yarabyawe utajya kumubaza ngo yabyawe gute ubu nawe yakubaza ngo wowe wari uri wakoraga iki ubwo gutangira neza mugatangira mu manza ushobora gutanga aha ushobora gutanga gutaha ugasanga iwanyu barubatse n'umuntu nawe yarubatse aho yatekereza gukora hawe ariko yahubatse azi ko utakije nta makuru yawe bari bafite utajya kuvuga kuvana hano inzu hari ahanjye ubwo utangiye nawe we uravuga uti njye narakerewe imyaka 2085 ni myinshi ku buryo ibintu biba byarahindutse aho muzasanga haranyuze imihanda muzasanga haranyuze amashanyarazi aho muzasanga hari ibikorwa remezo bindi binyuranye uragenda ukinjira mu buzima usanze ahubwo musanze ukavuga ati dukora iki kugira ngo nange nongereho imbaraga zanjye abo musanga nabo tukabagura ngo nange ntimukabaze ngo mwakoraga iki kuko icyo mwakoraga cyarasobanutse ntacyo mwagezeho ariko kuba mwageze mu gihugu cyanyu ubu ngubu ni ubuzima bushya kandi bwiza bugomba kuba bwiza ubuzima kandi umuntu abutangira yageze buri kintu kimwe ni ugusaza nabi ushobora gukura ukagira ubuzima bubi mu rugendo ariko ugeze igihe cya nyuma cyawe cyiza uhereye kuri iyi tariki mutaze musubire mu buzima bukaba ubuzima bwiza buri munsi usaza neza ukagororokana n'imana ukagororokana n'abantu ukagira ubuzima bwiza mu mutima ubuzima bwiza mu bwenge ubuzima bwiza mu mitekerereze ubuzima bwiza mu mibanire n'abantu ubuzima bwiza mu gufatanya n'abantu imana nayo ntabwo yaguterana muri urwo rugendo rero icyo kintu mucyumve ujye ufata umwanya wo gutekereza aho kugira ngo mujye mu byatuma mujya mu manza zitari ngombwa ikindi ni ukwirinda ko wicuza igihe wataye waragitaye nibyo ariko uravuga uti naragitaye none leta mpaye amahirwe reka mfate igihe nataye amahirwe mfite nkabyaza umusaruro igihe nataye nkigarure ikiganiro cyacu bakunze b'ijwi rya Amerika naho tugisoreje ni munyemerere by'umwihariko dushimire buri wese ku musanzu we mu kiganiro dusangira ijambo abadukurikiye ndetse namwe muzakomeza kudukurikira abasanzwe mudukurikira bo nakarusho tuzakomerezaho ubutaha mwari na Eric Bagirubusa turamushimiye mugenzi wacu Eric Bagirubusa utugejejeho iki kiganiro dusangira ijambo namwe abatwumvise